mu kubirwanya bavuga ngo yambura ntagara umuco w'abazungu iki n'iki. Niyo batabizi neza mushiki wawe n'umurezidiyene, niba utabizi neza musaza wawe n'umupede, ntabyo bazi hari amakuru bafite kandi bigezweho muri iki gihe. Umwanya wa mugenzi wawe uramutse usanze wowe ari we mutinganye kandi aribyo byemewe, noneho we agomba kuryamana, iyo bari mubigire gute? Uwasobanuraga filime nawe tubabarire avuga ati umuntu ni mubi, muzireba abantu nibo uzi kugira ngo ashutinya mushukunya ngo genda n'ibikoshi yawe ugenda uhera n'abasirikare se abasekirite bari bahari n'abagabo bose baravuga ati musohore iyo mbwa, kandi mu abagabo bavugaga ngo nibasohore iyo mbwa harimo abamutereta banamurongora bakajya umukobwa nonze kumubwira mpereze hariya kwa ko yamenyereye inyuma. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les pays, selon les continents. Mwese nizere ko meze neza hano mu Rwanda, ukanyura muri Afrika yose, ugakomeza ukagera i Burayi, Amerika, Australie, Asie, Canada, US naivuze. Yes, ubwo ndabakunda nyine kuba mbavuga kabiri, navuga Amerika munyangavuga na US. Nizere ko rero mumeze neza, nsuhuza cyane mwese aho muherereye. Mufukanye zisi birumvikana, nitwizera ko mukomeje kugenda mumererwa neza, natwe tumeze neza. Nitwa Mugwiza Jerry, iyi ni Icon TV. Niba ari ubwa mbere uyisuye, banza ukore subscribe, hanyuma tujye duhora twibanira. Nubona ikiganiro wagikunze ugikorere share. Uyu munsi rero ntabwo ndi njyenyine, nzanye n'umushyitsi, ariko ntabwo ari umushyitsi cyane, muramuzi. Niba bari bamukumbuye, niba ari umukumbuye shyira hasi komante tubwire uti nari mukumbuye. Aba yatwihishe rero kubera izindi nshingano abamo, n'umunyeshuri n'ibindi bitandukanye, ariko hejuru y'ibyo ngibyo byo kuba ari umunyeshuri ni n'umusesenguzi. Sometimes arabikora. Reka tubanze tumubahe abibwire. Urandaburije. Ntabwo mvuze ko ari mama wanjye, neza navuga ko biraburije. Umwana ni umukozi, ni umunyeshuri, akaba n'umwana mwiza. Urandaburije. Okay, nta kibazo. Murabizi ko ibintu tuvugana hano akenshi ni ingingo zifata ku muryango. Kurera abana, kureba kuri ejo hazaza, gufasha urubyiruko kwiyubaka, kureba ku bantu bakuru ibyo twakosora kugira ngo urubyiruko rutwigireho ibintu byiza, kuko ntabwo ariko buri gihe ibintu byose biba ari byiza. Nahoze ndimo kumva indirimbo nimugoroba, nzayibasubiriramo iriya ndirimbo kabisa. Nubwo nyine ndayibabikiye muri ya gahunda tujya tugira yo kwidagadura no kwiruhura mu mutwe, muzayimenya. Yes, hanyuma ndi kumwe nyine na Beza Rachel Peace, uko nabivuga mwite byumva neza ayo mazina icyo avuze, ni Beza Rachel Peace. Hanyuma tugiye kuba tuganira nyine, nababwiye ko ni ku muryango, tugiye kuvuga ku kintu kijyanye n'ubutinganyi. Twabahaye igice cya mbere, igice cya kabiri cyari muri editing, noneho tubazaniye igice cya gatatu. Igice cya gatatu nko kuganira nyine n'urubyiruko, cyane ko urubyiruko nirwo rwugarijwe n'icyo kintu. Kureba ese urubyiruko rwisanga gute muri icyo kintu, cyangwa se rubana gute nacyo. Bamwe mu rubyiruko nyine babana gute na bamwe mu rubyiruko, kuko urubyiruko bose ntabwo ari abatinganyi, nta nubwo bafite tendance ya deviation sexuelle, ahubwo babana bate muri icyo kintu. Buriya niko bivuga neza, wanyunganira ariko
sofa umeze neza komeza oya wowe mbwira wari wabonaho cyangwa se wari wabanaho n'umuntu cyangwa se n'umujene mugenzi wawe ufite icyo kibazo cya deviation sexuelle ntabwo ariko ngewe nanakita ikibazo sinzi niba nanakita ikibazo cyane kuko aba yarayisanze gutyo nyine wowe hari abo mwigeze mubanamo ndagira ngo bitubwireho gake ikintu waba ubiziho kijyanye n'aba lesbienne n'aba homosexuelle hari ikintu wigeze ubanamo hari abo wigeze ubanaho nabo ku buryo hari ikintu baziho oya ntabwo twabanye ariko turabazi tuzi n'ubuzima hafi yabo n'urega bwabo bwa buri munsi ntabwo nzi kubana nabo kubana nabo muri ku ishuri ngo mube musharira ubuzima bwa buri munsi ariko hari abo nzi ubuzima bwabo bwa buri munsi nyine ingeri zabo za buri munsi hari uwo mwaba mwaraganiriye se wenda nko kugira ngo agere ubwo agufungurira umutima we akubwira ati bimereye gutya na gutya na gutya hari ikintu kimpangayikishije cya gutya na gutya oya uretse kuba ubibona muri filime gusa aho umuntu yisanzura akabivugaho akaba yabwira mugenzi we cyangwa se akaba yahagarara muri public akababwira ngo ngende umutinganye kandi nyine nishimiye ko ndi ni amahitamo nagize ntabwo mu Rwanda cyane cyane naho namaze guhura muri Afurika babigira ibanga kugeza igihe bibatamaje nk'uko bavuga ngo iminsi 40 yego nyine barabihisha kugeza ku munsi wa 40 kugeza ubwo umuvumbuye kugeza ubwo wenda mugiye nko muri show zizindi mukarya show bamara gusinda akaba aribwo kwegera agashaka kugusoma ariko mu buzima busanzwe udashobora kubigenda urumva rero ntabwo bari bagira kwisanzura ngo bakubwire ngo nabitewe n'iki ariko abo nzi benshi bagiye bagira amahapuregisi nyine bakagira deception ni nka deception nyine niko yabyita bagiye bagira mu disappointments mu buzima bwabo byatumye bahinduka abalesbienne abo nzi ni abalesbienne so far abajamanzi ni ababisexuel abo nzi ababisexuel ubwo ni ukuvuga they do both nyine baryamana n'abahungu n'abakobwa icyarimwe okay ubwo ni ukuvuga ngo aba yisanga afite umu boyfriend akagira n'umu girlfriend icyarimwe kandi wari umusore noneho reka nkubaza akabazo k'amatsiko cyangwa wenda niwe bari kukambaza ariko reka njyawe n'icyo ukakubaza uramutse ufite umu boyfriend ukaza kumenya yuko burya ari umu bisexual ni ukuvuga nyine ufite ushobora kugirana imishyikirano cyangwa se urukundo n'abakobwa ariko akanagirana urukundo n'abahungu bagenzi wabyifata mute usanze boyfriend wawe uko nguko ameze mbere na mbere nababara waba ubabajwe n'iki nababara kuba amfite ariko akahindukira agashaka no kugira umugabo mugenzi we byakubabaza byambabaza ariko mbere yuko bimbabaza cyane namubaza impamvu nakicarana nawe nkamubaza impamvu bamubaza se ko iki bikora kuko njyewe ubona amaze kuganira nabo benshi b'ababisexuel usanga hari umuhungu nahuye nawe ejo bundi tucara turaganira tubona umukobwa w'umulesbienne kumwe nyine w'umuto tuba tubivuzeho ahita ambwira ngo kugaragaza uburumbutse w'ubisexuel bemera kuri ahita amukunda neza ndetse kubera iki ubu nyine tugiye koko n'ubirenze ndavuga none wowe wabikora ngo ufite abajama benshi inshuti zanjye babikora ariko it turned out nyuma y'aho ngaho twari turi naje gusanga ko nawe ahubwo nawe abikora ni ukuvuga ngo yabonye umulesbienne w'umutopu umulesbienne w'umutopu ni wa wundi uba yarabaye umuhungu ukaba ari umukobwa ariko ufite tendance yo kuba umuhungu amubonye abona muraziranye atangira kugushishikariza akubwira ati
atangira gushishikariza akubwira ati ndamutse nsanze uri umulesbiyene donc uri umukobwa ariko unakundana n'abandi bakobwa byanshimisha ngo nakukunda ubuziraherezo. So you see icyo nshaka kuvuga what I was going to say was akenshi usanga abenshi babikora ari ukubera ko bigezweho kuko babona ama TV show abyerekana yerekana ubutinganyi ukabona nta kintu bitwaye ndabikunze nabyinjiramo ariko hari n'abandi babivukanye yabivukanye wenda ko ari ikintu njya numva bavuga ngo hari igihe umukobwa ngo atwita ashaka kuzabyara umuhungu kugira ngo umukobwa akavuka ameze nk'aho akaba anakomeye nk'abahungu ibyo ndabikonekitinga nyine ntabwo mfite referensi z'abadogiteri n'ibiki byose by'ubushakashatsi ariko njyewe mbirebye mbona nabyo bijyana byo nyine bikujyana byo ntabwo nanjye mbihakana kuko hari abantu bafite imisemburo myinshi ya kigore ari abagabo hakaba n'abagira imisemburo myinshi ya kigabo ari abagore kano kantu rero waruvuze ko umuntu ukubwira ati ndamutse nsanzwe uri umu bisexual nagukunda ubuziraherezo waza guperereza ukazasanga burya nawe ni umu bisexual aragukunda nk'umukobwa ariko n'ubundi yageze ku muhungu mugenzi we naho biragera aba umutopu ubwo ni ukuvuga ngo niwe ujya hejuru wa wundi none siko mubyita uwo hasi agiye bamwita ngo bottom umwe n'indiba undi ni umupfundikizo wumva ukuntu babifitemo n'amaterime kuko hano mbere yo kugira ngo mbakorere kino kiganiro hari utuvidewo nagiye ndeba two kuri YouTube tugenda tubisobanura ni ukuri abana bacu navuga ko barugarijwe ntabwo nabyumvikanaho n'umuntu witwa my point was ndamutse nsanze ari umuntu bisexual wabivukanye namubaza ese bifuza kumufasha muri urwo rugendo nsanze ari ubikora kubera ko abona ari viva nawe namubaza nifuza kubivamo cyangwa se niba yahitamo ngo cyangwa njyewe agakomeza kubwiye se ati mpisemo wowe ariko mu by'ukuri akaba akubeshya kuko hano amamesaje menshi nasomye hari n'ibijya muza kubona mu kiganiro gikurikira icya mbere kuko iki ni icya gatatu hari aho byagiye bigaragara yuko bakubwira ko babivuyemo ariko bagakomeza kubikora rwihishwa ari nayo mpamvu umuyobozi wari ukuriye itsinda cyangwa se ishyirahamwe ry'abatinganyi ku isi yose yamviye ko nta muntu ujya ubivamo bityo abantu barimo gukora amaterapi ntibabyihorere ahubwo barimo baratuma abantu bashobora kujya mu kaga hano impamvu njyewe aramutse ananiwe kubivamo nako aramutse mbeshye ubundi ikintu cya mbere kiriho cyiza mu buzima ni kominikasiyo akubwiye ngo abivuyemo ntabivemo ikinyarwanda bavuga ko ntuyoberwa ukwiye ibyo bintu ngo bakoreshe akabuze ntaweberwa umwibye ayoberwa hamwishe ntabwo no guca imigani ntabwo yabikubeshya pe kuko already mu Rwanda kenshi haje ibintu bya movie mwajya kubana mwahorana ntabwo wakundana n'umuntu utamubona ntabwo imico yiwe ntabwo yahindura 100% kubera ko atahindutse ariko abo wahindutse wabibona atarahindutse rero yarambeshye ya communication nakugana mu kiganiro kibanza nigeze kubabwira nakomoje gatoya ku mudamu umwe yajyaga amara kuva mu rugo nyine yari afite akazi umugabo we nawe yakoraga mu masaha y'ijoro umugore agakora ku manywa noneho kwa kundi umugore nyine aba avuye mu rugo agiye ku kazi mu gitondo musaza w'uwo mugore agahita yimukira mu gitanda cya bosi nyine bosi urabyumva nyine ni ukuvuga ngo kwa kundi wenda abantu baba bahangayitse bavuga ngo umugabo wanjye se ubu ntabwo anca inyuma umugore wanjye se ntabwo anca inyuma ukaba ufite musaza wawe aho ngaho mu rugo wazanye nk'umwishyurira ishuri nk'umuha ubufasha bushoboka kubera ko atabasha kwibanaho hano muri Kigali akaza ari tonto w'abana bawe finally akakubera mukeba ibi ngibi iyo ndimo kubivuga hari abantu benshi banyihaye bavuga ngo se mugwiza mushyigikiye ubu harike
ushyigikiye ibiki no reka wenda ibyo reka ne guhita bisubiraho none aha ngaha ariko mba ngira ngo mbereke ubukomere bw'ikibazo wowe uyu munsi uri umugabo ufite umugore wawe n'abana isaha yawe yo kujya ku kazi wamara kujya ku kazi wa mukobwa w'iwawe bakubwira ngo yarahahukaniye bakubwira ngo ni mubyara wa madamu kumbi ni umwenda hamwe wawe umwenda hamwe wawe nayo ngiye kugusomera mesaje y'umuntu umubwira ko we tutakumvikana kubera we nyine ukuntu abibona ariko njyewe ntabwo mbona n'impamvu abantu hari ukuntu abantu duteye donc murashaka ko abanyarwanda murashaka ko abanyafurika batekereza kimwe n'abanyaburayi gutese murashaka ko abantu bo muri Afurika babayeho bafite ba sekuru babo bagira abagore benshi bagira ukuntu imibonano mpuzabitsina yabaye porogaramu bagira ukuntu urubyiruko rwigishwa ibijyanye n'impuzabitsina n'ibyiza bibibonerwamo murashaka yuko ba bantu bajya kuri niba nabyita civilize bakora assimilation bakajya kuba abanyaburayi kandi abanyaburayi nabo bafite uburyo nyine muri culture zabo cyangwa se niba biri no mu maraso yabo simbizi hazamo icyo kintu cy'ubutinganyi budashira nababwiye yuko ubundi ubutinganyi cyangwa se icyo mwe mwita ubutinganyi mu Rwanda nta cyahabaga muri Afurika nta cyahabaga habaga ibyo bintu byo kuba abantu bakwirwanaho bimeze nko kwikinisha bimeze nko gukubanaho bimeze nk'iki ariko ntabwo byagezaga ubwo umuntu yinjira undi hari inyuma ngo agende yinjire cyangwa se usange barimo baragenda banatekereza se twakoresha ubukingirizo bwihariye bwabyo ngo n'amavuta yabugenewe kandi ibyo bintu ni ukuri njyewe mbona ko haba harimo n'ubucuruzi bw'izo nganda zikora ayo mavuta n'ibiki cyangwa se hakazamo n'icyo kintu cyo kuvuga ko bino bintu bivugwaho ibintu byinshi bamubwira ibintu byose bivugwaho bavuga ko ubutinganyi bushishikarizwa abanyafurika mu rwego rwo kugabanya ubwiyongere bwabo ibyo si byo bivuze si babiri si batatu si bane si batanu biravugwa ahise biravugwa kuko ntakuzaniye referanse sibyo ariko biravugwa bw'ubutinganyi bwifashishwa mu rwego rwo kugabanya ubucucike bw'abatuye Afurika icyo ni kimwe nibyo wowe urabyumva utekereza nk'ubu nise ko avuga bavuga ko ari umugabo n'ikindi kandi abaturage babo biringaniza rubyaro ikarita ikintu bangamije ko bakoze urubanza bakora iringaniza kuboneza urubyaro kuboneza urubyaro ikindi ntabwo dufite imitungo kamere ariko imitungo kamere kubera ko simenya bivuze ariko kenshi nyine iko bimeze nta kintu bamarira ntabwo bazi kuyikoresha ntabwo bazi kuyexplora niba abantu bashaka kujya gukora ngo bajye mu biro ntabwo bashaka gukora hanze mbese kwihanira imirimo reka ntabwo mbese barahuraho imitungo ahubwira zigatwarwa n'abandi ntekereza ko haba harimo n'ubutesi iyo wabyukiye ahantu kwera bitagorana ahantu ubushyuhe n'ubukonje bihora biri ni temperature ambiante hanyuma ibintu byose birashoboka ibintu byose bizamo n'ubutesi ariko bikazamo na wenda tubigiyemo bya birebire kuko hazamo na nibyo bita supremacy blanche hamwe wenda usanga aba bakoroni ubukoroni mu by'ukuri butararangiye bafite ukuntu baza bagakandamiza kano gace kugira ngo bakomeze kubabona matière première mu buryo bworoshye butabahenze hanyuma kubigisha kuba babafasha gukora izo nganda ariko ukibaza none se umuzungu we ushaka ko gukorera uruganda we yarukorewe nani ahubwo we yavuye ahantu hakonja ubwenge burakanguka bitewe n'uko buriya hari ukuntu njye nemera ko umuntu watagize ibibazo no kubona ibisubizo byamugora
ngo abanyafurika bakeneye kugira bya bibazo biza bikabakanda sibyo byamara kubakanda bakamenya icyo gukora ariko ukuntu tumeze nyine twibyirukira intoki zihari ababyirukira mu mashyamba barabizi amateke yimeza amatunda n'amacunga byimeza inyoni zirya zihaga amapera ngayo ibiki donc umwaka wose ushobora gusanga ahantu hari ahantu bahinga byanze bikunze bagahinga umusozi izuba ryava bakamanuka mu gishanga abo bantu kugira ngo bazamenye ubwenge buba boostinga ngo bajye hejuru bazamuke birabagora ariko noneho umunyaburayi yarebye akabona ukuntu ahinga amezi ane yonyine mu mwaka ahita avuga ati ngomba no kwiga guhunika ngomba no kwiga gufumbira cyane n'ibindi ntekereza ko wenda ari muri iyo sansi hanyuma kuba wenda wakutiriza umutungo kamere ntabwo bakiga byo birakorwa mu porogaramu reka buri isi igendera muri porogaramu hari uburyo afurika isa nk'icinizwa mu rwego rwo kugira ngo utange umwitangirizwa kuri abo baba badafite uwo mutungo kamere none babigira kuba umuntu yakurikira mu butayu ariko ugasanga ubutayu burera kurusha hano mu biyaga bigari ntabwo nabyo bintungura kuko usanga nyine uwo nguwo avukiye mu butayu ubwenge burakanguka akamenya icyo gukora umugenzi wawe yarakubwiye ngo ushaka ugize imana ugasanga uri umu bisexual nagukunda ubuziraherezo yumvikane ko yagushishikarizaga kuba we rero muri ino minsi wagira ngo hari inshuti yanjye mfite yitwa Ange uramuvuze mu izina nta kibazo afite taribi si umwana mu rugo se Ange niyo tujya twicara tukavuga ngo hari abantu baje gukora misiyo nyine cyane cyane mu Rwanda usanga uhura n'umuntu niyo yaba atari umusore mungana ari nk'umugabo mukuru afite akubwira ngo uba nifuza gucurayinga gucurayinga ano imibonano mpuzabitsina ikorewe inyuma nyine ngo aba yumva yayigerageza ngo aba yumva yabigerageza akumva ari kugushishikariza akakubaza ese wari wasoma umukobwa mugenzi wawe wagira ngo baje kuri misiyo wagira ngo mbese nyine urabireba ukibaza ese ubu ngubu misiyo misiyo ariko nta n'umuntu wanabitindaho wenda ngo cyangwa se anabihakaniye usibye ko nanone kubyemeza utabihagazeho cyangwa se utabifitiye ibihamya bifatika bigoye ariko nanone kuba abantu bashobora guhabwa misiyo sibyo yo kujya kwinjiza umuco runaka ahantu ntabwo ari igitangaza kuko niba dufite ubukristu twazaniwe tukagira amadini twazaniwe habayeho abamisiyoneri siko bimeze n'ibindi rero bishobora kugira abamisiyoneri nyine ariko we ntupfe kubirabukirwa ariko bikaba bihari nanjye ndibuka hari umuzungukazi umwe muri Suwede yari yaraje inanga akora ibintu bijyanye na yari yaraje inanga ngo yaraje muri research niba yaraje akora ngo yari ari muri kaminuza arimo kwandika igitabo none ahitamo kuza mu Rwanda nyine ndamwibuka gutya yajyaga akunda kuba yifatanya n'abaturage akora imiganda agira ngo umunsi umwe twaraganiriye turaganira nyine amaze abana afite ndamubwira arambwira ngo se ngo nta mutinganyi urimo nta mu homosexual urimo utamureba gutya ahita ambwira ngo twebwe ngo iwacu ngo natwe iwacu twese uko ari batatu muri famiye ngo nta mutinganyi urimo ariko mama we biramubabaza cyane ngo mama wacu usanga ngo arimo kuvuga ngo kuko ngo mbyara abana batatu bose habure n'umwe uvamo ngo abe umuhomosexuel ujya umbwira ntabwo nzi donc hashobora kuba hari abemera bo abajya mu bintu by'imyemerere cyane bo bemera ko hari umwuka uyoboye isi umwuka nyine niwumva umwuka nyine wumve nzajya mvuga spirit nzajya mvuga mood se no it's not a mood it's a spirit it's a spirit ni icyuka nyine kiri aho ngaho cyafashe isi matekwa kiyobora mu bintu bitandukanye harimo n'ibyiza n'ibibi sineka ko harimo ibyiza ibyiza birimo daro ndetse niba bagira gutya bakaba bashobora
wenda tuvuge niba ahantu hari ibyorezo bakaba bakora nk'inkingo n'urugero, cyangwa niba bashobora gukora imiti yo gufasha abantu, neza tujya tuvuga ngo byose ni bibi, ntabwo byose ari bibi kamena. Wenda rimwe na rimwe biterwa n'ubireba. Reka tubifate gutyo, biterwa n'uko tubirebera. Aho rero niho hanshobera ugasanga umuntu aravuze ati reka wumve nka message y'uno muntu bamwita Jean Amope, ndagusuhuje Jean, timugwiza ntakubeshya birambabaje kuba umuntu narinziho kuvuga ukuri uraramye utitaye kuri pressure ya society, utinyuka kuvuga ko kugaragaza abatinganyi nk'abari mu byaha ngo nta ngorane byateza mu Rwanda. Kugaragaza abatinganyi nk'abari mu byaha nta ngorane byateza mu Rwanda byaterwa n'uwabigaragaje. Biramutse bikozwe n'umuyobozi ewana twumvira ubuyobozi pe byihuse rwose, ariko biramutse bikozwe n'umuntu umuvuzi gakondo, umupasiteri, leta itabishyigikiye nyine yashatse kuvuga ko kuko njyewe ndi ku ruhande rw'abumva ko ikibazo cy'ubutinganyi cyavugutirwa umuti, même si ku rwego international bamaze gukonkiriwa yuko bidashoboka bidakunda bitabaho. Njye ndi kuri ambabarire gufata iyi position, kuko impamvu nafashe iyi position uzi ariyo nuko mu byo nshyigikira mu bintu numva byagaruka muri Afurika harimo n'ubuharike. Kuri njye rero ubuharike ntibwabangikana n'ubutinganyi ngo biba ari imico ibiri iri hamwe. Donc ubutinganyi we propre ku banyaburayi, sibyo? Ubutinganyi we propre kuri abo ngabo bumva babufite mu mico yabo, hanyuma natwe hano baturekera imico yacu yuko umuryango umuntu wumva ari capable, umugabo wumva ashobora kurindira abagore barenze umwe umutekano. Mbese wowe umuti wumva wavuga uti gutinganya uko hagaruka ubuharike? Nta nubwo ari cyo cyonyine, no kuba ababyeyi bakwemererwa guhana abana hakiri kare no kubaganiriza hakiri kare. Wagize icyo kibazo cy'imisemburo wenda yamubanye myinshi yo ku rundi ruhande, tuvuge niba ari umuhungu akaba afite imisemburo ya kigore myinshi, arerwe yigishwa ko nubwo bimeze gutyo ari umugabo, kuko byose ni mu mutwe. Arerwa asobanurirwa ko nubwo bwose abona afite ubwanwa, nyampinga se ntujya umubona ntafite ubwanwa, nubona ko anumye nk'umugabo, ariko ni umugore, afite umugabo, afite abana, sibyo? Ni umudamu duturanye hano, ni urugero nyine ntanze. Ni ukuvuga ngo njyewe nshyigikiye ko rwose abantu ntibabyumve nko kubogama. Uyu nguyu we yanageze kure ajya no muri politiki, ariko sinzi wenda ikibi kibirimo kuvuga ko tugira ubudasa nk'abanyarwanda, nyine tugira ubudasa nk'abanyafurika. Nase uragira ngo tumere nk'abanyaziya barya inzoka, barya n'ibinyorogoto. Wari wabona mu tuvideo izi bintu bajya kubona ukabona bafite ibintu byitwa za fruits de mer, ni urugero. Nyine ikintu kitari propre ku muco wacu, nyine ubwo ntabwo kiri propre ku muco wacu. Uwavukaga ari cy'abakobwa yarafashwaga akazaba umugabo, uwavukaga ari cy'abahungu yarafashwaga akazaba umugore. Ibyo kumbwira ngo twese tugomba kwemera ko umuntu navuka afite imisemburo ya kigore ariko afite igitsina gabo agomba byanze bikunze kuzatega ikibuno bakamujyamo, ntabwo njye mbyemera gutyo rwose. Ni imyemerere yanjye, nabwe ngo mbabwira ibitekerezo byanjye. Ibyo kuba ntabogama, simbogamiye ku bantu bajya kubica, sibyo? Simbogamiye ku bantu bajya kubahohotera, sibyo? Ariko sinanabogamiye ku bantu babashyigikira kugeza ubwo bumva hagomba kubaho movement n'ibiki ngo byanze bikunze. No, njyewe ndamutse mbarishijwe uko byagenda, uko mbitekereza ko kuko u Rwanda ntabwo rukiri u Rwanda rw'abanyarwanda gusa. Nicyo kintu tutemeranwaho, ntabwo rukiri u Rwanda rw'abanyarwanda. Hari n'abana bavutse bakavuka ku babyeyi nabo batakuriye mu Rwanda, badafite uwo mwimerere nyine wa kinyarwanda. Nicyo ntekereza, ahubwo baramutse leta iramutse ni nka suggestion nyine, ni igitekerezo ntanga leta nayo izabyigeho, ishyireho itegeko bemerwe mu buhe bwego? Mu rwego rwo guca iryo hohoterwa.
bakore n'ubundi u Rwanda ntabwo ruzahora ari u Rwanda gutya ngo ni nko mu gace kamwe wenda ngo gafite umwihariko nk'umusanze ngo mvuge ngo here ibirayi ngo ntabwo ibijumba byahera ntabwo bishoboka u Rwanda ruri guhinduka yego urubyiruko rw'u Rwanda ruri guhinduka rujya kwiga hanze rukagarukana imico y'ahandi ntabwo wabibakuramo ariko tubagira inama ndabyibuka neza his excellence uretse gato ndabyibuka neza his excellence muri Rwanda Day imwe ntibuka neza aho yabereye yabagiriye inama arababwira ati aha hantu hari ibintu bitandukanye mwaje guhaha ubumenyi mwaje guhaha n'amafaranga ariko mugerageze mubigireho imico myiza iyo itari myiza muyigumana aho ngaho ubu rero nivuga gutya wa muntu ahita ambwira ati aha ushatse kuvuga ko ubutinganyi ari imico mibi naho ndisobanura atari yanabimbaza nshatse kuvuga ko urugero nigeze kuba nyine rw'abamama wenda ndibuze no kubona akanya mbigarukeho nshatse kuvuga yuko iki kintu kitashyizwe muri kamere Imana igihe yaremaga abantu bongewe nemera Imana igihe yaremaga abantu igateganya ko umugore n'umugabo bazajya bahura bakabasha kubyara nanateganyije uburyo bagomba kuzajya bahura bakimarira ry'ibitsina ibyo kuba rero bagira izindi alternative zo guca inyuma no gushyira mu kanwa no gushyira mu kwaha no kujyana mu iki ntabwo ngewe rwose nk'umuntu rwose wumva ko nk'umuntu wumva ko ndi muri gakondo nyarwanda wumva ko nshaka gutera ikirenge mu cy'abakurambere banjye nkumva nshaka gutera ikirenge mu cya ba sogokuru numva ko nibyo numva mu burenganzira bwanjye kuko nuza kubinshishikariza nawe n'uburenganzira bwe hezima yuko asanga hari ukuntu ndi ekipe cyangwa se hari ubundi bwenge nifitemo bundi ndakuba nakwinjira muri icyo kintu ariko se naramuka ahuye noneho n'udafite iyo mitekerereze ngewe ikintu nashakaga kuvuga ntabwo wanyumvishe neza iyo ugiye ugasanga cyane cyane abahungu yego cyane cyane baba bottom niba abandi bajya hasi bo hasi iyo babajije ngo bwa mbere ubikora byagenze gute mu by'ukuri iyo byumvishe izo story zabo iteka ryose ntabwo yari afite conscience nyine ntabwo we yabishakaga ni ibintu yakoreshejwe hari abana benshi hanze ahangaha babishorwamo ngiye kuvuga ikintu ariko sorry ntabwo ndi bubimentioninga ariko hari ibigo byinshi biri hanze ahangaha hari ahantu abana bahurira ababyeyi bagenda bahura n'ibibazo iyo bivuze amarira azenga mu maso kuko nagiye mbona abana bavutse ari abahungu bahindurwa abakobwa hari story nyinshi nagiye numva z'abana bararaga mu mamare kugira ngo badafatwa ku ngufu ku mashuri so what I'm saying is leta njye ntabwo nanze umuco ndawukunda pe niyo gakondo ndayikunda ariko icyo nsaba leta niyemere ubutinganyi ko nitanga iryo tegeko buretse gato nk'uko yemera umugore n'umugabo umwana wafashwe ku ngufu akaba yagirirwa uburenganzira nyine yabona justice ariko uranyibukije reka nanjye muri Katy Price mu minsi ishize ntabwo bikunda kuvuga sorry Katy Price muri iki cyumweru muri iki ngiki rwose yasohoye urubanza ngo batigeze basobanura neza uwo muntu uwo ari we ariko ngo amaze gufata abana 17 ku ngufu abasanga b'abahungu kandi ni umusore kuba bitavugwa kuba n'urwo rwanza batararusobanuye neza ni ukubera ko leta itemera ko bihari irabyemera ariko ntabwo ari itegeko ribarengera nibashyiraho ibibarengera bazashyiraho n'ibirwanya bikoresha abandi ku bushake nta bushake nyine bafashwe ku ngufu so njye nicyo gitekerezo mfite gakondo simbyanze rwose ariko byaba byiza babyemeye kuko mu magereza nayo no mu mashuri birakorwa kandi dore kurashaka leta y'u Rwanda ishyiraho itegeko riregulatinga icyo kintu donc rigaragaza ko aba bantu bashobora gushyingiranwa mu buryo bwemewe n'amategeko aba bantu bashobora guhabwa nyine n'ubwo burenganzira bwo kurera abana kumwe papa yabivuze n'iki ariko dore ahantu ngiye ntabyemera cyane kuko buriya papa bivuze abivuga mu rwego rw'isi
niba muravuze nti papa yumva ko bari abantu nyine ni abana b'Imana kandi nako bimeze koko n'abana b'Imana ntabwo tuzi neza iyo mana abantu benshi bakunda kubyiganiraho buri wese ashaka kuyitiye buri wese ashaka kuyitiye ahubwo akumva ko bari abari ubwo bashokoje imisatsi kuri ntabwo ari Imana yabo hari uwo nigeze kumva ngo ibyo bihuru ngo Imana iraje bikebe ngo avuga imisatsi nk'uko nguko rero washokoje imisatsi tekereza ariko Imana ireba imisatsi ngo ibyo bihuru ngo Imana iraje imanuka ibyiyogoshe nkeka ko yabivuze muri context y'ubwibone ubwibone gute se kandi Imana yararemye umuntu ikamuha imisatsi uwo musatsi uza kuba ubwibone ariko uribuka kera tukiri abahamya bajyaga batubwira ko ibigirwamana biri byinshi hari abafite umupira w'amaguru nk'ibigirwamana byabo hari mbese ibintu byinshi sobanyeka ko nyine nawe yatekerezaga ko nyine iyo misatsi bayifata nk'ibigirwamana byabo niyo mpamvu yabivuze umusore w'imyaka ntabwo nibuka neza niba barayivuze niba ari 10 impamvu uvuga ngo ubutinganyi bwakwemerwa iyo urebye usanga niba bavuga ngo bashyizeho ko gushyingiranwa mu buryo bwemewe n'amategeko bwemewe nyine biremewe gushyingiranwa umugore n'umugabo niba byemera bazashyiraho na bya nyine n'amategeko agenga ibyaha bikorerwa mu ngo urabyumva neza tuvuge niba bavuze ngo beza yemerewe kujya muri Amerika bazashyiraho n'itegeko rimugenga nagera muri Amerika hari ibintu azaba yemerewe gukora n'ibyo azaba atemerewe gukora nizere ko turi kugenda ntabwo turi kugenda icyo cyose kuvuga ni iki ngiki ugomba njye ntabwo ari ukubera ko mushyigikiye ndi kureba ntabwo n'ubundi hari umuntu yigeze kuvuga ngo ntabwo tubera ko twebwe tubera nk'abantu dukunda hari inshuti hari umuryango hari abanyeshuri twigana bose tutifuriza kuba bakubitwa mu muhanda tutifuriza ntabwo twibereye nko muri make ntabwo twibereye tubera abacu ngo twigenge niko Pawulo yabivuze neza hari n'abavuga ngo ndiho kubera kuri bo so nimba umuntu udashobora kuba wababazwa nuko nyine nimba umuntu ashobora kubabara kubera ko mugenzi we yabyariye mu rugo cya kimwaro atwara iyo yabyariye mu rugo ukaba wamurwanirira kugira ngo nawe ahabwe agaciro nubwo yabyariye mu rugo ni nacyo kintu ushobora gukora uramutse wisanze nawe mu bana wabyaye cyangwa se mu nshuti cyangwa mu muryango wawe harimo wa mwana cyangwa se umuntu ufite icyo kibazo kuko abenshi hari ikibazo hari ababa barafashwe ku ngufu bikaza guhinduka as a habit hari abagira addiction nk'umuntu wagira ukamukoloniza ni ibintu byose nyine bikaba ariko se what I'm saying is biramutse byemewe hashyirwaho n'amategeko ndi kuvugira ntabwo ndi kuvugira abandi babivukanye sindi kuvugira babandi bashaka kubikora banabikorera abandi bakanabafata ku ngufu ndi kuvugira babandi bafatwa ku ngufu nyine niba afashwe ku ngufu bikamubaho hari n'uwo nigeze kubona avuga ko abikorana na se w'umusore ngo byabafatiye muri gereza donc byabageze muri gereza batangira kujya babikorerayo banasohotse bakomeza gutyo nyine umuhungu n'umugore w'umugabo wa papa we nyamara u Rwanda rurugarijwe nani n'amahane ibaze kugira umwana w'umusore yisanga ari umugore wa papa we hano uravuze ngo bakabagirira bakabaha uburenganzira mbese umuntu niba yafashwe ku ngufu nyine cyangwa yarisanze ahantu muri gereza akisanga ibyo bintu abirimo ariko agasohoka akajya mu gice noneho atabujijwe kugira umugore cyangwa se n'umukobwa ngo babe inshuti bagirane umushyikirano kuki twavuga se ngo ibyo bintu abikomeze hari ikintu cyitwa addiction byarahise biba addiction yahise abatwa nabyo yarabaswe rero wa muntu kumuproteja ugaproteja na society arimo mu kumwemerera kubikora akaba yatwaga cyangwa se yatereta mugenzi we ku karubanda byemewe ntajye kwihererana akana gatoya ngo agafate ku ngufu urimo urabyumva neza kuko ya stigma
babyita kwaguhezwa no kugira ikimwaro nawe akiheza n'ipfunwe bizatuma yihererana umwana muto ari we abikorera ariko ntabyemerwa kubera ko mutanamuzi ariko ntabyemererwa azatereta uwo ashaka umwemere cyangwa umwange bibe nyine ibisanzwe sibyo ra kandi kameramani sibyo ni karibu niba mwangira ashakura niba gutera indobo nk'uko umuhungu atereta umukobwa yamwanga akagira noneho ariko rero urubyiruko rwacu rurugarijwe n'ukuri niba niko nabyita mu rwego kuko ngewe ku bwanjye isi abantu babyumve neza ntabwo nazanye reco kugira ngo aze kwifotoza hano ni conflit de generation ni hahandi hari n'ingingo zimwe na zimwe kumvikanaho binanirana burundu bitewe n'iki igihe njye nakuriyemo ntabwo ari cyo warimo gukuriramo igihe arimo gukuriramo ibintu arimo kugenda abona n'uburyo agenda yoroshya ibintu njye ntabwo ari bwo buryo noroshyamo ibintu none se tubibanemo dute ibyo bintu kandi tubashe gukomeza kubakana tudasenyana njye nkeka ko kubibanamo neza nuko wemera ko ufite umwihariko wawe hanze wicare hano njyewe ikintu nashaka kuvuga abantu bigize ngo bazi ngo kuburana niyo bantu ba mbere mu kubirwanya bavuga ngo yambura ntabwo ari umuco w'abazungu iki n'iki niyo batabizi neza mushiki wawe ni umurezidiyene niba utabizi neza musaza wawe ni umupede ntabyo bazi hari amakuru bafite kandi bigezweho muri iki gihe aho umuntu utarabigerageza iyo mwicaye muri abasore murimo kubiganira ugahita uravuze gushaka niba udabitinya bahita bakureba ngo aho warasigaye kwa kundi itabi ryaje umuntu ajya kuba itabi akitsimba inyuma y'inzu ngo ntibamubone ariko ubu musigaye ubona n'imisatsi nayo imeze neza none dore shake what your mama gave you what your mama gave you is ngo ndashimira mama ubu ngubu ndi proud yo kuba afite imisatsi je suis fière de porter les cheveux de ma mère je suis fière de porter les cheveux de ma mère yewe nasigaye ntabwo aya muzakige muziga igifaransa comekaho ngaho ko nagatara kataza hanyuma nyine en fait ko nawe uravuga umva ni ukuvuga ngo wenda ikintu navuga ngewe hano kuri iki kintu kijyanye no kwemerera ubutinganyi cyangwa se kubutorera nyine gutuma bashobora kwisanzura gutuma bashobora guhabwa rugari buri wese agakora icyo yumva agomba gukora kuri njye ntabwo mbedije rwose amusore urumva nk'umuntu nubwo uyu munsi ntakiri umukirisitu nkaba ndi muri gakondo nk'umuntu wabaye umukirisitu imyaka myiza 10 niga bibiliya rwose ejo ntazagira kuvangirwa sibyo kuko hari ahantu ngera bibiliya ubwayo nayo nkagira ibyo nyijora ariko nanone ntabwo nagenda ngo mvuge 100% yuko ibyo bibiliya yavuze harimo ibitari ukuri iyo rero bigeze ku cyo bibiliya ivuga ku batinganyi harimo imirongo yo mu Balewi no mu gutegeka kwa kabiri n'ibiki hariya njye numva nashyigikira bibiliya kubera impamvu ebyiri impamvu ya mbere ni uko mu by'ukuri guhuza ibitsina kw'ababihuje bisa nta musaruro bitanga ni ukuvuga ngo niba tuzi ko umuntu agira amaso abiri aramutse agize irindi rya gatatu rikaza ku zuru twavuga ko ari anomali umuntu agira amaboko abiri ariko tujya tubona abana bavuga bafite ukuboko mu gatuza iyindi mambure mu gatuza biba ngombwa ko babakorera operasiyo iyo mambure ikavanwaho sibyo umuntu agira ikirenge kiriho amano 6 iyo abantu abaye 6 biba ari ikibazo donc aba hajeho icyo bita karegeye nuko twebwe ariko tuba tubibona ariko mu gihugu cy'ubuhinde ko hari
hari ubwoko bwemera ko iyo umwana avutse tuvuga afite amaguru 8 yo bahita bavuga ati ni Krishna, Imana iraje, Imana ikoze ibitangaza bakamureka kuko nk'uko ameze. Niba rero umwana avutse afite imico itandukanye nk'uko we wabishakaga, kuki se wamubangamira ugatuma ajya kubikora mu rwisho, bigatuma hari naho bizagera azanahotera abandi nk'uko wenda nawe bamuhutira uko byatangiye. Oya ugumye hano none se ubwo mubwo uradufashije njyewe iki kudashaka kumenya ntangiye kumerana yakare wavuga njyewe reka mbabwire ahantu nakuye kuba nabaha nk'uburenganzira nanabavugira nubwo njye ntabikora. Nigeze kubona filime yari short movie igaragaza ibaze twebwe uko tumeze aricyo kibazo. Mbese ishyire mu rukweto rwa mugenzi cyangwa mu mwanya wa mugenzi wawe, uramutse usanze wowe ari we mutinganye kandi aribyo byemewe, noneho we agomba kuryamana n'umuhungu. Icyo nabibonyeho nararize. Abana barakubitwa, bari abana batoya ariko kuko kari agakobwa, abandi baba nyine imiryango ari abagore babiri abagabo babiri, noneho umwana yakunda umuhungu wari umukobwa agakunda umuhungu, nyine byabaye vice versa. Ni vice versa. Umukobwa ukunze umuhungu agakubitwa. Yarakubiswe mana yanjye birangira yiyahuye. Ntitwakubitirwaga yuko wandikiye umuhungu akabarwa cyangwa umuhungu akabarwa. Ntabwo uri kubyiyumvisha, ntabwo uri nyine ngende ndi kumva umukobwa mu mwana w'umukobwa muto yabakunze umuhungu. Icyo gihe ibyo uri kumva ntabwo ari byo. Famille ubu ngubu normal aba ari umugabo n'umugore, ariko icyo gihe cyo byabaga ari abagore babiri cyangwa se ari abagabo babiri, noneho bafite abana, noneho waba bakundanye n'ufite igitsina gitandukanye n'icyo ufite, rero kikaba ari cyo kibazo, akabigeze kwandika bavuga ngo tugeze mu ijuru ngo tugasanga ibyaha byose ngo byari icyaha, ibyo byose ngo twitaga ko ari icyaha, ngo byose ngo byari byiza, ngo ni icyaha cyawakucuza ko wabutakoze. Kuvuga n'iki nimba ibingibi twemera, wowe uvuga ko aribyo biri right, ibaze usanze ibyo biri wrong. Hari n'akandi kantu nabonye ngo ibaze twebwe dutera ibimera, sibyo tukabitera nk'aho twe tuzabirya, ariko ugasanga ibimera twebwe bitwibikiye bikatugaburira nk'uko ugaburira itungo ryawe, noneho nyuma bya bimera bikaba ari byo bizaturya dupfuye. Ariko nako bimeze nyine ibaze twe biturusha ubwenge kuko yabaye amata yakureye abitije muzima nitwe babi tikana ukuntu mbona bizarangira nuko hari igihe bizarangira twebwe ubwacu dushize ku isi ibinyabuzima ibi ngibi bikongera kwisubiza isi yawe. Yego ubundi impamvu bavuga ko dushobora kuzashira ku isi ni aya mavirusi, ziriya virusi ubundi zakagombye kuba ziba muri Kongo nabwo burimo kuko nyine abantu bazaba batinganye benshi, noneho ababyara baburi, sibyo kurundi ruhande mbona byaba byiza. hari ibihugu ugera mugasanga barashyingura gusa ntibajya bashyingira. Uzi impamvu se njye nshobora kwishimira yuko bashobora kwemera ubutinganyi? Uru Rwanda rw'abantu babyara ugasanga umuryango urimo abana 10 na papa na mama 12 muzarya gute? Ariko uramutse bemereye abatinganyi ikintu cyaba, niba tuvuge urugero nkanye nshakanye n'undi mukobwa tukora ntabwo tuzabyara, twajya kwa tumwana. Ariko amaraso yawe nese erega ntabwo ariko marine zashira mu muhanda babakobwa bajye bagira ipfuro ryo kubyara umwana akayikuramo yavuga atereka mubyare mushyira umurere z'abatinganyi bakazarira abana bo ntibabyare ngo bongere ahubwo bakarerera u Rwanda, babana bazagera nabo bagakura ari abatinganyi kuko barizwe n'abatinganyi. Ntabwo bose ariko bakura bameze kuko umwana none sema ko bavuga ngo hari ukuntu umuntu akurira agakurira mu muryango ukennye ariko wakazakira, bivuze ngo yanga icyo yakuriyemo agashaka ikindi kintu. Buri muntu agira mu mutwe we nuko n'abana batigenda bavuze bakavuga ati kubera iki se navutse mbona papa na mama barwana ngiye bura nishakanye n'undi muhungu mugenzi wanjye twata tubona ababire ntabwo twatuzanira ibintu byo kurwana ngo twapfe ngo hari umuntu wavuze ko buriya abahungu babiri iyo bahuje bagira projet bakaziteza imbere kurusha uko aba ari kumwe n'umukobwa aguma mwitendeka mwitetesha. Yari abatipe babiri mu nzu babazi kwebana, ni isaha gukora akazi, ni isaha gushaka amafaranga. Iyo hagize umuntu umuhamagara nta bintu byo kuza gufureka cyane n'ibiki, undi asigaye umukobwa aramuhamagaye ngo iki n'iki. Noneho wenda reka tuse nk'abagana ku musozo.
yewe ntabwo nahita ntabwo navuga ngo njye nshyigikiye ko ubutinganyi buba legalize abantu bajya gushyingirwa mu buryo bwemewe n'amategeko. Icyo nshyigikiye ni uko aho bari badahohoterwa cyangwa ngo bahezwe cyangwa ngo bakorerwe nyine ibikorwa bibabaza umubiri n'ibindi bitandukanye, no kubacyoza no kubabwira nabi, kuko hari mu magambo tuvuga muzajya mutubabarira, hari igihe nyine wisanga wavuze ugaciro ukavuga nabi, ariko nawe ntabwo nshyigikiye ko yawe niwicara ukabiprosesinga neza muri mind. Nicara mbijere birakunda. Ntabwo nkubwiye ngo zihari n'abaga mu minsi yashize se iyo bakubonye witwara nk'agakobwa hari umutikorora ngo buri gihe yaraza yiteze ngusha ubwo mu kibi cyawe ngusha ngusanga umwango urega agacupa kamwe nyine gasubire mukuru yakavuga simu niyo zina meka moya akaba ari umutipe wamubonye agatamga ati ngiro turi mu tegeko kubira kina gacikera kizi ngo bagiye kwitesha akamukubita none umutsi yavuze ati ntabwo nzongera kujya mu bitaro na nyuma tuarende ngo kuzamukutira mu hame mu bantu turi mu kabari bose bakabona ko ari igegera wa mutipe araza ntiyabona ko wa urujya umukubita hari yarari nyuma y'undi yamubonye aramwitsi bana ni zina meka moya basi azavuga ngo bamugurire kamwe Elisa turuka inyuma y'tamurasingumi yaramukubise akabari baragasanze ibintu byose barabimena biba ngombwa ko abasekirite baza uzikira bakoze ntabwo basoye wawo ndi bakubise umutinganyi bafashe umutinganyi yamujugunya azavuga ngo genda n'ibikoshi yawe genda uhera n'abasirikare se abasekirite bari bahari n'abagabo bose baravuze ati musore iyo mbwa kandi mu abagabo bavugaga ngo nibasore iyo mbwa harimo abamutereta baramurongora bavuga ati musore iyo mbwa musore iyo mbwa igenda nicyo kintu ndi kuvuga kandi njye naje kubara nsanga abagabo benshi bafite n'ingo bafite abana n'abagore bose baryamana n'abagabo bagenzi babo n'ubundi impamvu nahisemo kubatumira hano nk'urubyiruko mwega mukiri batoya nagira ngo mumfashe kugenda hari ibintu numva kuko kunyumvisha ko ndi umugore mu rugo mfite umugabo wanjye ntago nca inyuma ku bandi bagore ahubwo birangiye arimo gusambanya musaza wanjye birangiye umukozi udukorera w'umuhungu nanze kuza n'umukobwa ngo ari we uzajya woza abana n'ibiki woza imodoka ari hanze niwe urimo kugenda ambera mu kera nkavuga rero nti mana yanjye ahasigaye ni ukuvuga ngo niba tuzabandwa imandwa za gihe na hehe niba mvuga ngo gukubita icyuhagiro no guha abantu kamarampano bakabanywesha amasubyo n'ibiki kuko abanyarwanda buriya ni abahanga mu bintu bijyanye no kuvura ibintu byinshi bijyanye n'ihungabana barabivura ariko iki ngiki cyo nta ndwara cyita ikijyanye n'ihungabana nubwo hari benshi bagiye babyinjiramo kubera ihungabana cyangwa se hari na benshi babihuriyemo n'ihungabana ariko simbizi kuba nakwirivasi nkafata imirongo ya Bibiliya yose nasomye cyangwa se n'ubundi bumenyi n'indi mitekerereze mfite nk'umuntu w'umuvuzi gakondo nkayifata yose nkayubikaho uruho rw'amazi nkavuga ngo ubutinganyi bwemerwe naba nkoze turayizi tugira ubwa bwa Sodomu na Gomora ntabwo nzi niba zarabaye Sodomu na Gomora ntabwo nzi niba zarabaye sibyo ariko icyo nzi ni kimwe nuko ibyo bintu ibyo bikorwa nyine bimeze gutyo mu by'ukuri bitari muri wa murongo utanga ubwororoke bw'abantu bitari muri wa murongo abantu bamenyereye yuko umugore n'umugabo aribo bagomba gushyingirana ikintu kimwe nzi ni kimwe byaba byemewe muri Bibiliya byaba bitemewe nzi neza ko Imana nayo itigeze irema umuntu izi neza ko azaba mu nzu nubwo bavuga ngo habaho destin ngo habaho ngo kuba ngo Imana ntabwo yaremye umuntu izi ko azaba mu nzu abantu bagiye harya ngo nyine ubwonko bwabo bwagiye bugira bakareba icyo bakeneye abona ko nanamuka afashe igitaka kigerekaho ikindi akaza gushyiraho ibyatsi ashobora kuryama ahantu bishobora kuba icyo gihe Imana impamvu yagiraga reka tubivuge muri urwo rugero bishobora kuba Imana impamvu mu bihe bya Bibiliya yarwanyaga ko habaho ubutinganyi nuko yari ikeneye ko isi yuzura abantu
ariko izi saha nimba habayeho ubutinganyi Imana rero we nibone imibabaro iri kuri ino si nibona habayeho ubutinganyi avuga ati at least mushatse igisubizo ntanaje no kubabwira ngo mukore ibi wabwirwa n'iki se ko mu bantu bari hanze aha babatinganyi batari n'abahamagawe n'Imana nk'uko nawe wahamagawe n'Imana hari umusobanuzi ugiye uvuga ngo njye nahamagawe n'Imana ngo umuntu uvuga ngo twarahamagawe Imana ihamagara umuntu agapfa ngo ntabwo bibaho ngo njye nahamagawe n'Imana tugakora aka kazi so my point is ntabwo ari ngombwa ko tubacira urubanza ngo uvuge ngo njyewe ngo kuko nasomye n'ibi birekere hariya ntubirwanye ntunabishyigikiye ngo uvuge ngo umwana wawe nakifuza cyane gutya ariko uramutse uvuze neza ukishyira mu mwanya w'abari kubikorerwa ukishyira mu mwanya w'abakubitwa kubera ko umutwe wabo mu mwanya w'umubyeyi uzagera akavumbura ko umwana wari umutinganyi uranoho umwana reka tubaze uramutse usamuguza umwana umwe mu bana bawe batamufite usanze harimo umutinganyi wabigeza gute noneho ukanamenya yuko bajya bamukubita kubera ukuntu ameze wabigenza ute usibye kwiyakira nakora iki kinini usibye gusenga Imana igakomora icyo gikomere gusenga Imana ngo unyamare igikomere nakomeza ko ushaka ubwo nyine nakicara nkakora meditation nkicara nkakora yoga nkabitekereza nkagerageza nkagerageza nyine kubirumina rumine nukuza then nkaganira nawe epi nkashaka procédé ziri naturel procédé ziri naturel no kuvuga ngo nakoresha umuti wa kinyarwanda ndawuzi yego kuko hari umuti wa kinyarwanda uvura depression ufasha n'abantu bahangayitse ugabanya umunaniro hanyuma nkagenda nanamwaturiraho nyine ibindi bintu byiza donc ntabwo ari ibintu navura mu gitondo na nimugoroba ariko ntabwo wagushimira ko aramutse abaye gutyo rubanda babimenye ntabwo najya kumutaranga ngo mvuga ngo umwana wanjye nasanze ari umutinganyi icyo nicyo cya mbere icya kabiri ntabwo namubwira ngo umwana wanjye komerezaho sibyo icya gatatu ntabwo namubwira ngo umwana wanjye ibintu bireke sibyo ntabwo namubwira ngo umwana wanjye ngibi bintu ugomba kubireka ngo Isodomo na Gomora ngo niyo byaharimbuye ngo dore ngo namubwira twumvikane rero sibyo meze gutya na gutya na gutya na gutya byatangiye gutya na gutya na gutya byatangiriye muri obscurité sinabimenya kugeza ubwo noneho mbimenye ari uko byanarenze inkombe sigaye bikubitirwa hanze none rero nk'umugani wawe wavuze uti nsanze boyfriend wanjye abirimo ukuntu nabyifatamo namubwira nti urumva wifuza kubigumamo cyangwa wumva haramutse hagize akantu kamodifiye aho byakunda erega uriya muhungu mu buri gendo njya nkamwibagirwa umuhungu twakinanye muri filime yitwa Icyizere cy'ubuzima icyizere uriya muhungu abisobanura neza avuga ukuntu we mwijwi ni umukobwa muri sura ni umukobwa njye muza nisiga n'amavuta ukabona arasa nkaho yisiga karahita ifite twa kentosi gutya hari n'abantu ngo bahora bamuteta yakoreraga kuri Panafrica yitwa Vedasti izina rye buri genda ryibagirwa ati kandi iyo mvuye kuri kamera yakinnye ari impumi uriya muhungu ni urugero rwiza rw'umuntu wavutse afite icyo kibazo cy'imisemburo ya kigore imwiganjemo ariko we ashaka kuba umugabo tufate rero ku buryo ni ukuvuga ngo kuba umuntu yavuka afite iriya misemburo sibyo cyangwa kuba yakwisanga muri ibyo bintu ntabwo bisobanuye yuko yabizamamo nkaho nta kindi gisubizo gihari kuko ari kuvura ushaka kuvurwa sesa nibyo nanjye nakubwiye namubaza urabishaka usibye ko impamvu ibibazo by'ubutinganyi birimo gusakuza cyane rero mu Rwanda ari kubera ko n'abakobwa babyinjiyemo nabo basigaye babikora mbere wasangaga ari umwana w'umusore abazungu bazatuzanira akabi n'akeza ugasanga nawe umuzungu yakugize gutya arabimwigisha n'ugasanga umwana abaye addicted atari ko wenda yabishakaga atari nako yakuze wenda yumva ashaka kuba nk'umukobwa ariko wasanga hari umufashe ku ngufu bigatuma aba na addicted noneho bakajya basigaye bavuga ngo hari ukuntu iyo ashatse ngo kujya gukora desamperezo noneho ibyo byonyine byiza n'ubu yatangiye ariko bamwe ngo bamwambara pamperse ngo bambara ngo pamperse ngo kugira ngo bidahita noneho ngiye amakuru ushobora kuguha muri aka kanya ni uko hari ibihugu harimo Congo harimo Kenya uw'umugabo uw'umugore iyo muri kumwe kwanza niyo umukobwa arakubwira ati njye ntabwo nshaka kumpa ibyo usanga uha abandi
ushaka iki inyuma ari abakobwa ari umuhungu ntibaze ari umusore ukubwira ibyo bintu cyangwa se numva ko wenda ufite abana n'umugore ntabwo ushaka kugaragaza muri sosiyete ko watahanye umuhungu ariko warishakira hariya ntabwo ushaka kwereka rubanda ko aryama n'abahungu nta n'indi mwaye afite azishisha ajyana n'umukobwa kuko byo biri normale niba yaravuye muri Senegal aje gukorera mu kindi gihugu akavuga ati ntabwo ndi kumwe n'umugore wanjye nshobora gushaka umuntu nifasha akavuga ati namukanye n'umusore biraza kugaragara kandi bigaragare nabi n'abakozi banjye cyangwa se abasekirite banjye bashobora kuzamvamo bakavuga ko nyaryamana n'abasore bagenzi banjye aho reka njyana umukobwa nonze kumubwira mpereze hariya kubera ko yamenyereye inyuma noneho n'umushuti wanjye w'umunyakenya wambwiye ati abakobwa bo muri Kenya kera iyo ngo mwakundanaga abo mutari serious ko muzabana ngo uwe ntabwo yemerera ko muryamana mwararyamanaga ariko ntiyemere ko umudevieje umutwara kuko akakwihera inyuma nyine kugira ngo gusa mujye mwinezeza gutyo ariko hari imbere akarikira bazabana ibyo ngibyo narabyumvise ko ngo byigeze bishobora kuba byiganje no mu bihugu by'Abarabu ahangaha bakunda kuvuga bati umukobwa ushatse atari isugi akubitwa inkoni noneho kugira ngo ubusugi abubikire mariage undi akajya atanga inyuma hari n'abantu ngo mu bice bya Tanzania umukobwa waho rwose utamugiye inyuma ntabwo byavamo ariko ubwo urumva rega numvishe ngo nawe babaye G-spot ngo ahubwo ngo kandi rwe n'umuhungu birashoboka utangaza rwe n'umuhungu reka wenda twe gutinda cyane muri iki kintu kuko abantu bashobora kuba bibaza impamvu wenda abangaba n'abana banjye twicara tukaganira ibintu nk'ibyo niko bimeze hano nuko nk'uko bimeze ni ukuvuga ngo tubwizanya les quatre vérités kugira ngo buri kintu tukigireho idea cyangwa se tunagire ukuntu tugihurizaho hanyuma ariko nawe ushobora kuba uvuga uti ariko se ibi bintu kuko mu by'ukuri uko mwabivuze nye numva atari ko bimeze duha igitekerezo muri commentaire tubwire ukuntu byumva njyewe uko mbyumva nuko biramutse bibaye ku mwana wanjye biramutse bibaye ku bonzi sinamupressa ngo mubwire ngo bivemo sinanamubwira ngo bikomezemo ahubwo nakomeza kumufasha mu buryo buhoro buhoro nagenda mufasha ku buryo muherekeza cyangwa se nkanamuganiriza usibye ko no guherekeza nabyo babirwanyije mu gihe murimo kugenda buri wese muri mwebwe atange igitekerezo donc igitekerezo mva cyanyuma wari usigaje hanyuma mbereka akantu nshaka hano urabyumva ute wowe urabyumva ute donc ikintu mwumva cyane gisigaye mutabwiye abadukurikiye njye numva ntacyo nasize inyuma gusa nagaruka ku ngingo natanze nsaba leta rwose mutubabarire mubyemere mugabanye ifatwa ku ngufu ry'abahungu n'abakobwa bafatwa nako abakobwa bo ntabirenze ariko abahungu nibo bafatwa ku ngufu cyane hari abiyahura nko mu bihugu byo hanze mu Rwanda ariko kubera ko harimo agafaranga ndabivuze kako karimo bo ntabwo biyahura ugahita yishora mu Burayi ugasanga hari umuhungu nabonye mwiza pe w'igisore ariko yego barambwira turiya ategera pilipili navuga ati si ni umugabo ni umugore ngo ni umugore uriya kandi yambara nk'abatipe ni mwiza pe ariko nimburamukora itegera pilipili wimite imburamukoro ntabwo ari imburamukoro kuko afite umukoro akora hariya nyine umwise imburamukoro waba ukomeza waba ukoze amakosa nyine batubwiye ko atari Rwanda barabatuka bafata umusore wanapropose bakamubwira ngo nagakobwa reka ngo turemere umukobwa wacu runaka abastari bose babagize abagore ngo dore wa mugore wenda se muhungu yabishyize hanze avuga ati rwose ngende we arabyemera naho undi mushute niba yitwa Richi niba yitwa nde Richi abandi bo barabihisha ugasanga mu ndirimbo ze aritwara nk'agakobwa aritwara nk'agakobwa aho ngaho arimarinze cyane ukaruka kavuga turi muntu ndamubona ni suspect kabisa ariko njye ikintu mbona cyo nuko batakwihishira nyine bavuge ngo nditsimba ngukunda utereta abakobwa kugira ngo werekane ko uri umusore ngo nawe ukunda n'abakobwa kugira ngo werekane ko uri umukobwa kandi wishakira umukobwa mugenzi wawe why not feel free njye ikintu nabwira cyo kuko ba feeling free ariko rero mu Rwanda biracyari ikibazo ntabwo ushobora ariko baramutse biyakiriye bagakora movement na leta yabyemera bakahita babishyiraho
ibintu byose ibibazo biri hanze bikagira dufite ibintu byinshi byo kwitaho mu Rwanda byaduteza imbere kurusha uko wari kubakisha inzu cyangwa wari gufatisha imodoka ntikore impanuka ahubwo ukajya kugira ute kuri tera umutinganyi kandi nguke mu aba ngaba birirwa babatinzeho cyane kuri za social media zabihaye ngo batinda isi n'ibiki uziko dufite ibibazo byinshi byugarije usanga n'abari bo agira ngo ishishe yerekane mu bantu kandi ntawe uguhatirije ngo umusore cyangwa umukobwa uko ubyumva wowe uko umubiri wawe utegeka gukora bari gukora hari ibintu byinshi tugomba kwitaho ibaze kuba mu Rwanda hari abantu bashonje hari iki nawe ubwo urashonje ugomba gushaka umugati ariko uri guscrollinga kuri telefone utanga ibitekerezo ku gihe ngo bavuze ngo runaka ngo n'umutigani iki n'iki ukujya kwitaho umwana amafaranga wari kwaguzeho umugati ugashyira inyuma y'imbavu urimo kuyaguramo bandozi kugira ngo ujye kuri interineti ujye gutukana waguze kwa dekati bajya kutuka ntabwo biri hari ibintu bakomeza kwita barimo gutuka umuntu gusa ngo dore uko kimeze cyakuze u Rwanda ruragowe ngo bwaroretswe sizindi biki kandi nawe ubwe nawe ni ubundi ariko Bibiliya iravuga hari abantu barwanya ubutinganyi bavuga ngo ya ngo ibyaha birarutanwa ngo kiriya cyo rwose icyo kintu yagiye kukivuga tubwira ko icyaha cyose ube wibyizana unibye miliyoni muranganya ube wasambanye n'umuntu muhuje igitsina nawe mutagihuje mwese mwabikoze uba wareshye cyane navuze ngo ntukabeshye ibyaha byose birangana njyewe kugira ngo nzajye gucumura ngira ngo nerekane kuri rubanda ncumura mvuga ngo ngenda ndashaka umusore kugira ngo nerekane ko nkeneye umusore kandi nshaka no nzakora icyaha gikore numva nyine ngikoze aho kugira gukora icyaha urimo kwijijisha kandi n'ibindi byose rimba gikore ugikore numva wifuza no ariko njyewe hari n'igihe bavuga ngo kujya mu ijuru abandi benshi babikora kubera ko ngo Bibiliya ngo ibasezeranya ijuru iryo juru rya mbere ni ku isi nuhitamo neza hano ku isi ugakora amahitamo akunogeye wowe iteka ryose uzishima numayindinga bizinesi zawe ukaba unyuze ku mutinganyi ukajya gushaka umusore wawe ukaba ubizi neza ko ari uri gushimisha uzishima ariko nureba kuri wa mutinganyi ugashaka kwinjira muri bizinesi zawe n'igihe birangira umubaye nawe cyangwa ukagasiga gato okay ano nari ndimo kugenda ndeba muri bwa bushakashatsi nari ndimo kubabwira aho ubushize aho bagiye basanga noneho abantu babeshye ko babivuyemo cyangwa se abantu bagaragaje ko babivuyemo nyamara igihe kikagera bakongera bakabisubiramo kugeza ubwo bakoze imiryango yitwa XX gay umuntu ufite bishatse kuvuga donc yari yabanje kuba gay sibyo arangije aba X gay noneho yisanga yarabaye XX gay bisobanuye iki uwahoze ari uwahoze ese ntabwo uri kubyumva uwahoze ari uwahoze ni ukuvuga ngo yahoze ari gay abivamo aba X gay sibyo arongera abisubiramo aba XX gay ako ni kamwe hari akandi noneho wenda ngira ngo dusorezeho abantu mfasha gutya no mikoro abantu be kumva yuko wenda njyewe yo ndimo kuvuga kuriya mba mfite ukubogama cyane Tuze nabwiye ibyitwa love in action babwira ibiki n'ibiki hari ibyitwa noneho ngo love one another ndetse ndebe neza love one another a discussion on same sex attraction iyi ngiyi ngo byaje kurangira nayo byanze kubera ko baje gusanga uko bakomeza kugenda baganira uko bakomeza kugenda basobanukirwa uburyo babigiyemo uko bakomeza kugenda basobanukirwa uburyo bakagombye kuba babifashanyamo no kureba ukuntu isi yo hanze ibanze byarangiye nyine bemeje ko nta muntu ujya ubivamo nta muntu ushobora kubivamo gutyo gusa ngo abivemo ni nacyo wenda ngira ngo nsorezeho nsuhuza umuntu witwa Bugingo Antoine ejo bundi yarimo kumbwira icyaha icyo ari cyo mu by'ukuri mu kanya barimo kuvuga ngo ijuru ushobora kuribonera hano Bugingo Antoine nawe niko abyemera nanjye niko mbyemera hano hashobora kukubera ijuru bitewe n'ukuntu wahitwaye kandi noneho n'uwo muntu nyine ufite icyo kibazo aho kugira ngo ufate umwanya wirirwa umwirukaho wimubuze ijuru rye kuko akenshi usanga amahitamo dukora niyo agenga ibyo ibyishimo byacu uko bingana nimba yarahisemo kuba mutinganyi kandi byamushimishije kuko uri kumubuza amahoro wamuretse yego nuko nguko nyine urebye dushatse twasoreza ahangaha tukababwira ngo mwakoze cyane mwese
hano baba ninakubwiraga ba XX gay ni mu 1986 witwa umufondateur wa ba homosexuel Anonymous yaje gutanga nyine yaje gutungurana arimo n'ubundi kandi afite fondation yo gufasha abagay kubivamo urumva atungurana ariko kazi arimo kubikorera umubounce arimo kubikorana n'umubounce w'ahantu kuri hoteli n'uburyo kuri kukabyiniro kamwe ku buryo byageze aho nyine bagasanga mu by'ukuri hagomba no kubaho za bari z'abagay aho batari buze kuba bahabwa induru aza gusanga byiza ari uko babakorera aho bazajya baba incognito ubu ngubu ngo hari n'urubuga runini rukomeye cyane rw'abagay rw'aba ex gay n'abagay bose aho bagenda bakaganira ni Lady Boy Lady Boy zo ari wese Lady Boy ni babandi nyine ba top b'abakobwa ba lesbian b'abatop nibyo Lady Gay ni bande Lady Boy umuhungu ugenda nkakibagisha byo ni transgenre muri 2012 rero Kiliziya yari yagerageje imwe nababwiye ko nyine Kiliziya hari ukuntu bigeragezamo ishaka kubyinjiramo bari bakoze urubuga barwita Love One Another ariko iyi ngiyi ikaba ari na website yari ifite website byaje kurangira rero nayo sinzi niba ndaza kureba nyine kuri toile nibikiro ikibaho ndaza kureba nibikibaho kuri toile ariko nicyo nababwira cyo nuko buri muntu nyine ubwo ni mu burenganzira bwe ariko dushobora gufashanya bamwe bakabivamo wenda abandi nabo ntibabivemo ariko nta gikuba kiba cyacitse mwakoze cyane mwese mwakurikiye kino kiganiro nari nakiriye umutumirwa wa mbere ya Ruyu amwita Beza hanyuma akaba uyu nguyu winazemo nyine kwaje naragiye koga nsanga bageze kure nakatibye nuko biryoshye ntabwo nabura kugira ikintu uvuga nanjye maretereyemo yitwa Samantha Isonga yitwa Isonga njye nitwa Mugwiza Jerry reka tuzongere ku kindi kiganiro ntabwo turarangiza ni nge twabonye cya kiganiro turimo kuvuga ku bushyuhe uyu ni wa mwana wari uri kuririmba indirimbo y'ubushyuhe uyu ni wa mwuzukuru wa Jerry tubwire ngwike none se niwe wakongoreye ngashaka kuza hano nabonaga afite amafembo yo kuza ndavuga ati ngwino reka nze ndebe ikintu tuganira kijyanye n'abana uko sha ukubaga